Umva, umenye ko umunsi umuntu arasenga, ibyo ntabyo gusenga cyane. Ntabwo dusengera hamwe n'ubundi. N'ubundi iki? Nyine ntabwo dusengera rimwe. Sawa. Kuki utazimije itara? Ese warizimije? Ntabwo ariho urangije gusenga. Alo, ninde? Ngerageza guhamagara umwana wawe. Igihe mama wawe. Uri amahoro se mwana wawe? Akoze mama, nawe rwose urakabya. Ngaho tekereza nawe izi saha aho ijoro rigeze, eh? Kuko kubona utamfubirije ibitotsi. Mbabarira mwana wanjye. Gusa wibuke ko nawe nyine mu myaka 25 ishize wamfubirizaga ibitotsi mu masaha nk'aya neza neza. Noneho urimo uranyishyura ma, rwose nawe rero uramvangiye, ubu ndazinduka mu gitondo kare ndebera izi saha aho zigeze. Umwana wanjye reka umunabi rwose, nta nabi ingenzi urabizi. Ndabizi neza iyo utegereza mama nawe sinzi rwose cyawe. Niko mwana wawe. Aka kanya umeze ibere urumva wihagije. Ubuse kunyenge nguhamagaye ndi muzima. Mbaye nguhamagaye ubuzima buncika wanyitaba. Aha uratangiye. Ubuse kutagize amatsiko yo kumbaza icyatumye mbura ibitotsi. Ubu byose ugasanga bambika ntiwazabyicuza. Nta muntu wenda kukubika rero, humura. Mbe mwana wa kuzabyara uzabyara kugeze nk'uku ngenje. Sindi kwivurije kibondo. Aho imbaga itagira ababyeyi. Nuba ngo gukanguye mu ijoro nkubaza uko umerewe. Ndakumenyereye rwose, ndabizi. Ndakumenyereye pe. Jama, suguza ibintu wambwiye. Nta sha. Ariko rero ibi yakubwiraga nibyo. Nibyo zigiye. None se kuguhamagara agiye gusuzuma urumva ari ikibazo? Uzwi ko ngewe mama niyo hashize amaze umunsi atampamagaye. Yego kubanza nanatega nkajya kumurira komana nzi mama wawe. Mwana ujya umwitaba nawe yaba asanga ari za nijoro, ujya umwitaba mama wawe akomeye. Kandi ikindi ejo uzajye kumureba kumusabe imbabazi dore ntabwo muraje neza. Tumye ararahangayitse mwana. Nisinzirire rero. Mbabarira. Yo, ndakubabariye mwana wanjye. Kuri kumwana ntabwo nabishakaga kukubwira nabi nijoro. Oya humura, ntabwo wambwiye nabi mwana wanjye. Ntabwo wababaye? Ntabwo nababaye rwose. Yo. Ngufashe guhatira. Buretse mbanze njye kukuzimanira. Ubu se urajya kwitera iyi myanda kuko tugende muzimanire mwana wanjye. Meze neza.